Yo, reka mbakumbuza akarimbo gashasha karyoshe ka Katy Perry. Yo. Oya. Ese hari ubwo nigeze nkwegera cyane? Ese hari ubwo noba narashatse kubona mu by'ukuri ikiri imbere muri wowe cyangwa se mu mutima wawe? Umutekano wawe muke cyangwa se ibigukikuje atari byiza bibi, ntabwo byigeze bituma nkwanga n'umunsi wa rimwe. Mu buryo butagira umupaka, mu buryo butagira umupaka, nzagukunda nitangiriye, noneho nta bwoba. Reka tugende ahubwo twihe umudendezo, kuko nzagukunda mu buryo butagira umupaka. Vayo nk'uko uri kuri jyewe, kuko ntukeneye gusaba imbabazi, kubera ko urabikwiriye. Nzotwara iminsi mibi n'imyiza, tuzaca hejuru y'umuhengeri, kandi nzabikora kubera ko ngukunda. Ndagukunda nitangiriye mu buryo butagira umupaka. Nzagukunda mu buryo butagira umupaka, noneho nta bwoba. Reka tugende twihe umudendezo, tujye mu mafuri, kuko nzagukunda mu buryo butagira umupaka. Rero niwugurure umutima wawe tugikore. Ugura umutima wawe tubitangire. Ugura umutima wawe tubitangira. Ugurura umutima wawe. Kwemera ni urufunguzo rwo kuba umudendezo by'ukuri. Ese nawe uzabinkorera? Ese uzabinkorera? Mu buryo butagira umupaka, ntitangiriye, nzagukunda mu buryo butagira umupaka, noneho nta bwoba. Reka twihe umudendezo, kuko ndagukunda mu buryo butagira umupaka. Yo, Katy Perry, umusobanuzi akaba ari Nzi.Moses. Nzagukunda mu buryo butagira umupaka. Nzagukunda, nzagukunda, nzagukunda mu buryo butagira umupaka, ntitangiriye. Yo.